Birangiza ryarira nta n'umunyu guhari. Uyu mugore avugaga nabi kumubwira iby'imyunyu rero sinzi ko birakunda, ariko se barapfa ko biriya nta mbizi. Wacu nkabona ajya ku muceri jana nta kuropana ndaryamye naho hose mbikururemo ndya umuceri nkajya n'amafiriti nzabyara Jean Paul aze ukaze kuboye kikina karyoha kuba amavuta nja kureba ndi kurya ibimesa ibyo bita ibijumba maganda aja nkarya ibiryo byiza cyane bijumba umuntu akanywa n'icayi baragara kugura n'icayi bakanywa nanje ubu ngubu ngiye kurira ndanywa mu rugo iwacu nanje nkababwira nti ngiye kurira ndanywa icayi byo kuvanga ibivuzo ibibetezi ibyo ntabwo nzongera kubinywa nje nanje ndanywa icayi igikoma kirimo bya sukari ewe we ububoyi ni bwiza cyane kujya gukora ibyo byose nkabivangavanganya kujya ashaka ujya utahasha abakire bino nubwo bavugaga nabi ko bajyaga neza ntabwo bajyaga ibiteri ariko kuki batajyaga ibiteri nzabibaza bosi mwirahigi iwacu nibo bajyaga ibiteri nabo abajyaga ibiteri nje kwihamagara na Eric azaze tube turi turakira ibiteri tujye ko biba bimeze rwose. Shaka nihute imvura. Maese ko ndi kubona mu rugo hafunguye byabura ni amahoro. Se umugabo wanjye yaba yatashe. Yatashe ikigeze kandi. Noneho waje yego umeze ute? Amakuru. Ni meza. Mugumana ko watashe kare. Njye byaciyemo mpita nigarukira nari kwirirwa. Ngenda kundorera ndetse kundorera. Bajyanye ukuntu uba ufite amaganya. Ubu si uri kubona muri iki gikapu uzi ko nta n'igihumbi nigeze ncuruza uyu munsi. Humura unarya da. Naho ubundi njye muri kariyeri byasubiwemo imbuto nta n'umukiriya. None mu gitondo wagiye wangira genda urebe ko umeze mu cyumba urebe hari udufaranga duhari. Ubwo wakoreye menshi kagende. Ubundi ikunda ryawe ry'amafaranga. Akunda ry'amafaranga sinjya nkwira amafaranga. Sawa nyine. Ubusheri wanjye agiye kujya mu kazi nta n'icyayafashe. Iki kintu rero mbura kimaze guhaga. Saa 3 zirageze ubusheri arajya ku kazi kuko nta n'ikintu afashe. Kanza agihamagaye numva ibyo kirimo. Nawe ubundi ubu kirambona. Ubwo cyo nshyushyiriza umugabo inzara. Bibindi! Acica nyirungu. Acica nyirungu, acica nyirungu, acica nyirungu. Wambariye wambwiye ko ugiye Ubuganda bataye hoteli Uganda. Byoroshye sha byababonye. Ariko si iki kintu ntabwo kiri kunyumva koko kigenda kuzamara umwuka. Bibi bindi wacyo ntaziwe. Ngiye kugisara. Ndetse ngiye kugikorera. Yes. Salomon yanabanza yanayikomba da. Hachiko nanayikomba. Ko naco tu naco. Ngeze vuba vuba. Sabune. Ke? Ewewe. Achicanyirungu, achicanyirungu, achicapfuye yime, pfuye yime. Wambwira ngo iki kintu cyakoze iki? Reba ukuntu imbuga isa. Nanjye usanga kiri kurya nkaho cyicariye umwuzi. Udaze ngo nta mibanuruye mu rugo iwacu ngo aze ngo napfe kumanuka guceceka hanze no mu rugo mu gihugu cyo amafaranga. Niko bibi. Ye. Niko usigaye wanyita. Kara. Imishogoro y'iwanyu n'ibivuzo byanyu imaze kugukamamo amavuta amaze kugera. Amavuta amaze kugera. None si iyi mbuga irasetse. Nari nayo. Wabonye ndamutagize umushitsi wambwira ibi bigaragaza habi. Ubwo ni umwana wari wabizanye babana bako baturanye bari kubizana ariko umaze guhaga. Oya mama, naho ibi ngibi n'utwana twari turi kuza turi kurukanka. Naho ibindi byose umaze guhaga byarangiye. Oya mabuje. None se ariko mabuje uziko yafite yaranyigushurize ndi kujima ishusho zirabaye ari mu tujye byaraye ndavuga ngo wenda nandagira ibindi ariko ubwo ngubwo niba mwari mushonje nashusha ubwo ushaka kumbwira hariho n'ubugari nabugushuhiriza muramutse mushonje. Ushaka kumbwira ko sheri wanjye kujya ku kazi atari yatanamwe n'icyayi. Boss boss buriya uvugishije ukuri urukubona umugabo wanjye agiye kujya ku kazi ngiye kumutekera igikoma. Ngiye kubiteka vuba vuba. Gira bwangu ushyiraho icyayi. Mutekere na kawunga. Ave muri dushe icyayi cyahiye. Mutekere na kawunga. Uretse muri amafaranga. Ariko nta sukari ihari nta sukari ihari. N'umunyu gwarasize. Na cya gikukuru dushiraga mu bishimbo byaje. Ugiye kuvanga mu mutwe. Mbona byo kunsakorisha. Ngaho mbwira ibyo ndakora. Fata amazi utereke kuri gaze uteke icyayi. Ngiye guheza amafaranga ugiye kumuhanduza n'umugati. Iyi noti biragiye kuva muri nzani imboga shanga amandazi. Ndakubwiye umugati. Wakundi wagira ngo bashiraga mu forme yinuza. Bibi wamba bari y'amatafari. Gagagada. Iminota ibiri. Sharagiye kuva muri dushe. Urumva? Icyayi kiba kageze ku meza, umugati wahageze. Iminota ibiri. Iminota ibiri. Uyirenze usubire iwanyu mu cyaro. Mu cyaro. Mabuje nzakuzanire n'imbeba. Ndakubwiye ngo bangukuza kumugati. Kuguraga ngahe? Uragura 1000. Ubwo 1000. Barangarurira. Barakugara amafaranga 4000 ni inoti ya 5 guhaye. Ibintu 5. Yihuta wihuta n'ikiraro cyane ugasanga. Aga ni gagande mashashe bavugaga. Bibi wamba barira kugiye kunshusha mu mutwe. Ukagenda. Ubwo namajyani ndagazana. Namajyani ni sukari. Nanje nzigurire imbata. Genda kubona mu bituga ariko ufite ikihe kibazo? Ndeka kuguraho imbata nanje. Kaziba amatwi yawe. Sawa. Ihute kuko ujya guseta ibirenge. Ariko se iki kintu yakisirita ibirenge kuriya. Sha nzakirukana umugabo atabizi. Nzagikorera iki? Uruntu kubyuka rukamvugisha wajyandi muri korali ndi muri repetition. Ikintu gikansubisha mu rimwe kabiri gatatu. Ndaje hirya ukirambo. Iki cyondo cyahangaha ko nawe umajije kunanira uri mubi akantu kakadeyi ufite mucishirize mbese umva nyine undi ko kubona umeze nkaho ugiye kugenda wibagirwa ko uyu munsi aribwo mama araza kugenda. Uraza nyine ni uyu munsi araza, none ndi kubona wajyana ugiye kugendera. Ibyo byari ubwo nta n'ubwo ibyo bintu nari nkibyibuka. Nese ubundi araza ryari? Umva hari n'igihe ubu ngubu ari no mu nzira, ahubwo nyihera amafaranga nje kumuhahira n'umuceri wenda asanga agahiye waranagakumbuye. None weho wizeye neza ko araza? Araza ariko sinjyewe ubikubwira mama ko atajya abesha amafaranga wagira vuba. Ubu yahahamiye. Uzi ko ubona asigaranye itike gusa, akira wongeranye urebe ugure wenda n'akaboga. Mbese amaze iminsi arwaye hari. Mbanye n'ubu ndagiye nsanga wagura umuriro wunkoranyirize garama zigabira ntandatu. Banguke dore ko wagira ngo ku muhanda hari ibyo mwahaririye, wabona ugiye kwicarayo. Banguke nawe mukanyeye kwigendera. Ntabwo wabyumva mama, urakomeye. Wabaye keza. Ntabwo ari cyane. Uraho rero bunyakira. Nari nitse, nari naniwe. Iyo wari umfashe si kubitaye. Mama none tumeze. Mwana wa ndaho umeze neza ndakomeye, nta bwa burwayi bwanjye nyine gusa naho ameze neza umva. Mama ihangane. Umutware wawe araho, umukwe wanje aho nawe arakomeye. Mama nawe akumva ari n'ukumva. Kwihute we amateka gusa nayo. Aracyari umuntu mwiza nka mbere. Umva aracyari umuntu mwiza ahubwo. Ibirayi byose ni wowe uje ubyikoreye. Kera twarakoraga nugira ngo ni nkatwe. Kera twe twarakoraga ntabwo twigeze tuba inyanda nkawe. Ibirayi byose ubikuye iriya hose. Umugabo wawe yaragutetesheje, waragiye urabyibuha, si ibi ni ibikima. Ntibisaga none ntabwo bagatakugize. Tugiye no kumbuye kubona umukwe wacu. Turahageze humura. Turahageze. Mama dore turahageze rero ugenda neza dore imvura yaguye hanyereye. Amakese we yagiye rakose vuba. Iwawe hakinze. Yagenda zikurazi. Yagenda mwana. Imyenda mwana. Paparaki. Paparaki. Ntabwo uri kubona ko mukecuru yaje ko waza ukananirwa. Mama yaje ari kuvunika. Duhuye mbe guhaha. Namwe imvura iragwa hakaba nk'iwacu. Uraho papara. Mukecuru. Turakomeye. Makuru. Mwari muraho? Turaho. Ego. Makuru yanyu. Namwe imvura iragwaga ego hakaba nk'iwacu. Ni karibu rero, ni karibu wicare. Mwakoze bantu bawe. Paparaki wamubonye mukecuru? Mubonye. Urugendo ni rurerure ndananiwe ko. Aho se muhuriye? Nje duhuye mbe guhaha nyine, aho nyine dore mama ari no kwahira. Wabanza ukagera nyine naho muramuganiza. Kuko wanjye kuva kera yanyitagaho ntiyatumaga nsonza. Oya nagenda ari manganye iyo hirya abagore ntabwo babura uko Uko yabigenza arebe ko Mwese mwari mumeze yakwicisa. Ni gutya tumeze gutya bisanzwe. Karaki kagiye ko ntari kukabona none. Nyagasani ubu wasanga katarakiye ku muhanda mu kanyura arigero wabona kageza. Ewe kaze ndagakumbuye pe. Mu kanyura abona ageze aha ngaha nabonye afashe ibiziga dore ubwo ari gucunga iyo nka. Kumwakanyumye si ngo kabe ngo kaje karambanisha. Nyina uri aha ngaha ugenda kunyica ntiwareba. Nyina uri aha ngaha ze burahari rya zakakohereza mu kiruhuko yenda. Naho ubu ngubu se ntabwo kareka ishuri dore karacyari kure. Ariko biba ari na ngombwa kugira ngo aze no kureba kwa nyirakuru. Aya mujye muramureka zansure ni ukuri pe. Mba ndi njyenyine ni ukuri pe. Dore abana banjye bose umwe waramuntwaye undi nawe yibereye mu mujyi. Ese kari bwo buzima turimo aha ngaha? Ariko se ntabwo bibagoraga ahantu mubo aho mudahinga mutagira ute. Dore njye kubera urugendo rurerure ndi kwayura iwacu twamenyereye udakora urugendo mpaga mu rugo ngiye guhinga. Ariko Mama Rocky na igihe wabereye iyo ngiyo nta n'ikintu na kimwe wari watunganya ngo urebe ko waramira mukecuru. Kanze ndaje dore ibiryo byanjye. Aho ubundi se iyo hirya iwanyu mwejeje iki? Iwacu heze y'ibirayi, imyumbati, ku bintu byose ko byeze, ibishyimbo, ibintu byose bireze. Aka twebwe n'ahangaha bireze yemwe ibigori nibyo byarumbye. Gusa iyo byera mba nakuzaniye akagori ko nzi ko ugakundaga rwose mukwe wawe. Iyo umuntu agikeneye agura mu isoko nyine. Dore kubona umukobwa wawe yewe yari yakwiteguye. None ko atazaniye umukwe wanjye ubundi se ko ubizi ko ngiye kujya mu kazi mu kanya sinamaze kurya. Aho byihoreye ubundi umva aho byihoreye ko nanone ko mbona amasaha yageze nkajya mu kazi ko nanone ari weho nari ntegereje. Nta kibazo mbese. Mwana wawe ugiye mu kazi utari? Yego. Nahoze ndi kurya mu kanya ariko kashize. Igitekerezo ni icyakugezeho. Urabona ukuntu mama abayeho nabi. Urabizi ni njye umwana w'umuhungu yabyaye na mushiki wanjye umwe urabona nta bushobozi afite mu gihugu kanyakanya. Njya ncyakumuzana hano ngaha nkagenda ndamwitaho nkamuvuza ari hano ngaha. Si urumva ibyo ngibyo ari ikibazo kibirimo. Noneho mbyumve nicaye kubyumva ndyamye ntabwo biri gukunda. Njye nshaka kuzana mama hano. Kuzana nde? Mama. Oya ntabwo ndi kubyumva kanze turebane ni neza cyane. Sindi kuvuga ikinyarwanda. Ushaka kuzana mama wawe hano? Nshaka kuzana mama wanjye hano. Ayo mafaranga sinjye gupfusha no kumuvura azayangarura. Azaba kuva ku mufuka wawe? Njye siniki nzajya kukwatezamo. Azaba kuva ku mufuka wawe. Ibyo ntabwo ndi kubyumva rero byo kuzana nyoko hano. Kandi abagore iyo mumaze guhaga rero njye ndi kukubwira yuko ni mama agiye kuzana hano. Njye ntabwo mpazi uzana nyoko hano nsenyera urugo. Gusa uriya abaye ari nyoko. Ubabaye no kuranga amazina hano ngaha. Rero ukuntu mbese uri kumbwira ngo iby'umwana ngo imyaka ine none reka nyoko azateremo nabaza njye mu matwi ngo mukazamutabyara ibiki biki. Nanjye ntabwo nyoko mushaka hano. Uramura amajana gushaka mama. Na kuza kuri stress cyakwita ku bakecuru barwaye ko bari kunushya ari kugira ute. None nureba nabi ko urasohoka akaba ariwe winjira. Njye nsohoka. Ukahava ukagenda. Ko njye ntabwo nakugirana mama. Okay. Urahita hagati yanjye na. Ahubwo nawe hitamo. Kunazana mama n'umukabana nkamwitaho. Icyo nakubwira cyo singiye kwita ku gikecuru kiba kiri kunushya kiri kugira gute hano. Niba utajyanye kwa mushiki wawe kikaza nta hantu handi muri kopera ahubwo tuza amafaranga. Ntabwo nabyo ngo naterana nawe amagambo. Sinzi niba nyazana. Kugira ngo mbanze nabi kugeza umwanzuro nawe ufashe. Mama agomba kuza hano. Wawufashe nyine wari ushaka nakubwira iki. Ndeke igikecuru cyiza ubanza gitanze. Ariko ubundi ucishije make ho gato akabanza akakizana kigasogongera ku bubi bwanjye. Kubanza mumbwira atanze neza. aze ubundi twibonanire njye nawe. Banza atanze sha ye kubona ubwiza bw'umukazana ubwabyo. Ukava mu modoka ugatega moto ntahabaga kure nansi ko wacu ariho kure none no mu mujyi ubona amazu rwose gasasita. Kwambwiye ngo araza kumfata umwana ko atinzira wanyanitse kuri uyu muhanda ntabuze byose. Amasaha yo gufata imiti yangerageza ntabwo nyine kambe mutegereje ahubwo ikibazo ni uko ndi gusinzirira aha ngaha kuri uyu muhanda. Ko wari watinze kuza Karibu. Karibu. Oh, Jerry, karibu. Yego. Tambuka wicare. Karibu mama. Barampamagaye. Alo. Nageze mu nzu y'umwana wanjye ubu ngubu. Uzi ukuntu bameze ni ibuzungu. Ngwino wicare ujye ku telefone uze kwicara. Mwana wafashe. Fasha. Kwicara mu ntebe. Kanicara. Ariko se mama, aho ngaho ni kuri gaze hakudashya. Icara mu ntebe. Se, mama, aho ni ku meza aho niho barira. Agataburete mwana we. Niho barira icara. Icara. Urabona ko mwamwakiriza. Dore aje yananiwe. Mwana wanje cyangwa. Aha ni wanje mama. Mama wakicaye. Icara utuze ariko, icara utuze. Mama wicaye utuze sibyo nshaka ikintu gutegurira. Sibyo? Mwana wari wawe. Dore wanayobye mugeze mu mutira yoba. Mwana atari uko ameze mwana wa. Mwana wa ni wawe. Mwana urubona hasi haba ari wawe. Abo mufashe gira naka gakuru hano kamurambikira. Ni wawe mwa. None si matera muzishira muzirazaga muri muzibabeshaga muri se nibyo mvuga. Mwana we. Mwana wa ni wawe. Oya wicara utuze. Chere. Ne waje tukaganira akantu gato. Ewe mwagiye mu ijuru mudapfuye. Tujye mu mvugane. Ngwino tuganire aho gato. Ni meza. Ni meza. Ni kwireba. Mwana wanje cyane. Yewe data we hano ni ku mwana wacu. Imiteka ifatanye n'ibi. Yewe data. Aha ni ku mwana wanje. Mwana wanje amafaranga yambwiye ngo agiye ku. Yewe data we. Genda ntabwo nakwishyurira amashuri yawe kubusa mwana wanje. Mva ndabandama ntinzasubira iwanje reka reka. Ubu barya ibiki barya ibiki? Niwa mwana wanje cyangwa ibi ni ibiki? Dore nibo babikaga n'ibikombe dore n'amateremusi. Banicare badasanga ndi kujarajara. Aha ni ku mwana wanje. Mbonye amakuru. Sunze nyine gukora ikiganiro. Ubwira ukunzanye mama wawe ninakubwiye ngo ntabwo kumuzana. Akwa mugore amatwi ugira. Amatwi ndayafite. Ariko ureba ukuntu umuntu w'umugore ukuntu aza asa wagerayo mu kiraro cy'intama. Nawe mfatira imyanzuro muri uru rugo. Ntabwo ari njye gufatira imyanzuro ariko uzajya wamenya ko ufite umugore mu nzu ugomba gufatana imyanzuro hamwe. None ibintu tubiganiyeho nimugoroba, mu gitondo tubiganyeho, nimugoroba uhita no mu gutazana mu rugo. Utekereza agahinda ubura ukuntera ugere ko n'akangama ngo nagashobora kuza hano ngaha. Ariko kugira ngo icyo kiganiro mu gitondo nimugoroba mama wawe umuzane. Ngenda kwiyama. Niba aribyo umumamagare, ntuzongere kumamagara ujye kuvuga ku kibazo cya mama, urani mama si nyoko. Urafashe imyanzuro uko ubishaka ariko njye ntunguwe n'ukuntu umuntu muntunguyeho ngiba nampamagaye basi unambwiye ngo ngiye kuva ku kazi kandi usiga wanyinishe kandi wa mugore we. Sheri nawe uzajya ushyira mu gaciro koko. Ugira ajya wandi bantu bavuga ngo umugabo wanjye ngo yazanye ngo mama we ngo mu rugo ndi guhana amabukwe mu nzu. Ibyo bintu ngewe bizakunda koko. Ntabwo nkeneye no kukumva. Icyo cyegeranye na mama ntuzongere kukimbwiraho. Sheri nari. Batangiye kunsuzumuza nyina ndaje nyina mufate mukube mbatamo imyanda icyo bamenamo amazi amaze ko yereramo ibyombo mukoresha agatunabwenge nabura burwayi bwose azanye nibutamwicira azivana abigenze. Irahijya iwanyu narumvishe ngo imvura igwaga nyinshi cyane. Waranitse mwana wanjye ubwo urahavuze ndahakumbuye. Wallahi nta ingurube. Abasilamu ntabwo tugorora. Nje norora imbeba. Naravuze niyo mpamvu igisimba kirazijya. None mugiraga ni hene. Nanjye nimva muri aka kazi nimo nzahita nyina ngure n'intama. Nzahita ngure nk'agahungu nanjye nzaba nk'umupatoro nje ndahinga. Oya iraruguru iriya ku ishyamba. Muri ndabahwesha. Intama zahaba ahubwo. Ko numva ntameze neza wampaye amazi yo kunywa. Nkuzane amazi yo kunywa. Mukundaga agatetse cyangwa azana agadatetse? Agadatetse ibyo nabonye umukazana wanje ari bubikunda. Ufite umukazana mubi? Naramubonye uzi ko azagutsinda aho ngaho kandi mbonaga nawe urebye. Oya ntabwo ari mubi mwana wanjye buriya wenda hari igihe aba yarakaye ariko ntabwo ari mubi. Ni ukwihangana kanze mpanagura aha ngaha mfite noneho ngenda. Ndahita ngenda. Amazi yo kunywa maze kunywa imiti ndi kumva. Itangiye kunzongereza. Sawa sawa. Nzanira amazi. Kaka. Maze nagazanye. Nagazanye ndareba ko. Nzanira mu gakombe. Narigize ngo uranzanira muri bya bindi. Bya bindi by'ibirahuri. Ubu uvomye ku mugezi. Ubu uvomye muri cya gicu. Kabiri kanga usabira amazi mu nzu yanjye wa mukecuru. Mwana wawe genda umwana wawe. Numvaga yahaga. Aho umwana wawe ari urahayobewe. Genda umwana wawe. Kabiri kanga mfite umwana wawe. Mbare gatatu n'abasohoze. Mbare gatatu ndi kubona mu bitugu wagiye hanze. Uzajya ukora akazi kawe mbare gatatu mukecuru. Narenga muzanye. Mbare kabiri wagiye rero. Ugaruka mutumye amazi. None mutumye ko ntabwo ugomba kunywera amazi mu nzu yawe. Umenya ko twavuze ko yanywera hanze. Ihute kandi gira vuba. Nza kumwita umwana wawe byibagirwe ko njye sinzi umwana wawe. Nubwo kwitakishwa hano imbere vuba vuba. Nk'ibikecuru byo mu cyaro byo kuza gutesha abantu imitwe gusa. Mwana wanje habyutse umuvumba. Ihute ariko bizagenda ukisiritwisha ibirenge. Cengi uzajya gikora. Nambara inkweto mwana. Biba byanze kuva nabyo mwana wanje. Ariko ukomeza kunyita umwana wanjye ni umwana wawe. Icazwa hariya. Icazwa sikutangiye. Kigali we. Ariko kuriya haguruka vuba. None aho ngaho. Ntikwiriye kunesha umutwe izani wamuryamyeho n'izawe z'amafaranga nazo. Amazi arihe? Umva ndakubwiye ngo ryama cyangwa se ayo uryame hasi. Ryama aho ngaho. Ryamaho. Kuko kujya mu ntebe abantu ntabwo mubishaka. Mwana wanjye umwarara ngarabizi buriya. Ikintu cy'igiciro cy'ukuza kunterese seme mu rugo rwanjye nta soni. Ngo abasima amazi. Ngo amazi? Amazi wansaba? Nguhereze. Mpekesha ibikombe, njye umpekesha ibikombe ubana umwana wawe. Akira amazi ushaka, akira. Ikintu cy'igiciro cy'ukuza kunterese seme mu rugo rwanjye. Mva. Iki? Wose ugutera iseseme hano. Ngiye gutera iseseme. No. Bana we. Yewe. Hasoni. Mva. Niba rugo mwatubazanye hano. Wabona kwisura muri usubira iwawe. Ngiye nta myato nshaka hano. Uri kunyumva? Usigara uryamya. Ungarukire mu nzu. Umukazana wumva ndetse ubuze imyaka ine kuko amaranye n'umwana wanjye ni gute umwana wanjye yabashije kwihanganira umugore nk'uyu nguyu koko naransanga kuri iyi ntebe arampanya nacyo nzi ko ndi no kuzungera mbega umugore we yewe niyo mpamvu yanze no kubyarira umwana wanjye ubundi ni gute bishoboka umugore yamarana n'umugabo imyaka ine atarabyara koko yego bibaho ariko uyu nguyu we ni umutima mubi yanze kumubyarira umwana wanjye abishaka aho ntiyaba yaramukurikiyeho imitungo umwana wanjye mbega umugore cyangwa wabona yarakuyemo nyababyeyi akiri umukobwa kuko nta wagira umushiha ungana gutyo utarakuyemo n'amada menshi wagira acicaga n'abantu aho kugira bamvura ahubwo barampuhuye mana ahubwo siko nta n'izuba ryavuye ndakira gutite umugabo wanjye kuki yapfuye vuba kuko ndabibwira umwana ariko si ni gute nabibwira umwana wanjye ko yagira ngo ngiye kumusenyera urugo mana ni wowe ukwiye kugira icyo ukora pe kangenda ndebe yaraye hirya ko nabona aho mba ndyamye we umugore mubi uyu mugore ni umugore agatsikwa agakimahuje kikigome we ubu nanjye ndi kubona uno mugore ukuntu avuga kareba nabi akagamba nabi uyu mugore ni mubi abagabo barabona koko uzi nka kariya gakecuru kaje kari guhondobera yendaga kugatura hasi ngakice nanjye aza zavanganje kwiyororera inkwavu zanje n'imbebara niko bibi kuganira na ndaho ibyo numvise mu mawujana avuga nabi umukecuru ni ibiki niwaraha kwa ntuzi ibintu bibereye muri salo subibona uzigesha mbese rwangira arabira hasi wayimubwira uru rutwe uru ntago urwo rutwe nzafata umuntu usakuremo kabiri turugabane uri kumva uri kunyumva cyangwa se uwo munwa wawe nzibesha nkumva urabivuze bihibi tuzapfa ubusa nubwo byakuvanye mu cyaro uzamusubirayo uri kumva uri kunyumva sawa cyangwa se nzahita mbwira sheri ko washatse gufata ku ngufu uri kumva bahita bajya no kugufunga nye uri kunyumva uzibesha urwana mu rufungure batacakura bambwira gutya uri kunyumva sawa babarira. Ni amavubi. Ubuse mfashe ku ngufu ndabizi. Nzacecekara, nzaceceka. Ariko si umukecuru akari kurengana mama. Gusa umugabo bazabigirwa n'iki? Ibinini byajaga kubita ntiyamutuzi, ntiyamuturyo. Aha, kaje guhangana n'isafuriya. Akundi. Hirya wagira ngo mu buriri kuko ntajya mbona ujya uryama wegeye ajya ko numva we kunyipfurika mu kuntu wakwegeza umwana tukegera. Rero nk'ukuntu ubona zimeze, niba ari n'igishoro wemera ugice. Igice se kirahari byagenze ute? Akarima ka Bonifasi hano ruguru bari kukagurisha. Ariko none izo mirima ndaje kugura imirima se ndi kurahirira iroba ry'umuceri. Ndetse twa dufaranga ari ukumbwira ngo dufaranga. Ejo ntabwo twanaguzemo amavuta. Ubwo nyine ikibazo se oya ntabwo ni kuvuga arase none amafaranga y'amavuta niyo yabura muri. Ukubwira aya mafaranga rero warafashe mu tsinda. Mu tsinda se none ntabwo ariho niguriye ibyo nari nkeneye byose. Ikibazo cyane cy'abagore. Ubwo ejo uri kuvuga ngo wabuze aho uhinga, wabuze aho uhinga ikibazo none ninjiye mva nyine ibintu binzanye hano. Ni ibiki? Mama wanjye ari kwa musaza wanjye Innocent niwe ari ararwaye. Yafashwe ryari? Basigaye bakwa Innocent? Sha nanjye nabimenye ejo. Ko ntabyo narinzi. Innocent wese ko atampamagaye. Ntabwo mbizi, uriya musaza wanjye afite umugore n'igipasi. Ese hari ikibazo umukecuru afite gikomeye cyane? Sinkurikije uriya mugore we ukuntu ameze, ukuntu ari nyiragashinga ihembe. Sinzi ko mama azabayo, arirwariye, agize ute uriya mugore we. Ni ishano ribi niko nabivuga, sinzi icyo ndakora koko kandi mama ngararembye. Nigeze kuhanyura nkabona nkabona ari amereye nabi umukozi se mama wahabaga ubura mukecuru bazashoboka. Sinzi ko si koko turabigenza gute nta n'amafaranga ni umuntu afite koko. Aya kuva ari nyirabukwe ntacyo yamutwara. Nyirabukwe uriya mugore uramuzi. Nibazaga naho umusaza wanjye yamukuye. Nosa we by'abagore uba ugiye kuba uri kugira ngo ni mubi kandi nta n'icyo ndamutwara. Nosa aragowe nje ndikubwira. Afite umugore hariya. Noneho basi mama niwe mbabaje nta kindi. N'ubundi sinzi uko ndabigenza pe. Ese ubundi umushiha yabura kuwugira ate? Igihe yagereye mwari uraruga imyaka ine ubu ntiri gushira. Imyaka ine ziri gushira. Nta kana nta n'inda. Ese ubundi reka nkubwire, rwa rugore rw'urugome kuriya. Imana yaruha umwana we rwamufata gute? Mbabarira umbwire. Imana yamuha umwana koko? Sha Imana ntabwo yamuha umwana uriya mugore n'ukuntu ari umugome. Ubwo njye mbabajwe n'uwa mukecuru gusa wasanga ariho yemereye mama nemera ntabwo nabivamo ameze nabi. None uragira ngo dukore iki? Ndetse ubu nyine turakora iki nta n'amafaranga dufite koko. Icya mbere none se ushaka kugira ngo azaha ushaka kugira ngo byari byo none iyi saro n'icyumba kimwe tubagamo mama tuzajya turararana nawe. Ikibazo kiriho ni iki ngiki, aho kurara naho muri saro umuntu yazajya aryama bikagira, ariko ushobora gusanga n'ahari nta kibazo afite ariko rwa turi kurakekera. Ariko uriya mugore nje ko muzi neza amahane agira ku nyanja. Ashobora kuyagira ku bandi ariko ntabe yayagira ku mukecuru. Sinzi njyewe icyo ngiye gukora niziyo telefone. Ngiye kugenda nahamagara Innocent. Mubwire basi wenda gerageze ite kuri mama nta kindi kubera kuri mugore. Navuga ngo ugire tuzarebe ukuntu umanza umugani nawe Innocent, tuzarebe ukuntu tujya no kubasura turebe n'uwo mukecuru uko ameze. Niko ngiye kubigenza nakunda. We bibi. Ye. Gira no mubaze gatowe. Yego boss. Diro nyanguze ngiye kujya mu kazi. Nanjye nari nasoje. Umeze ute? Cyangwa tuvugane rero. Ikibazo. Cyane na boss. Ega Ariko ntabwo ari byiza. None se gusezeye kare byanjye bigenze bite? Bambwiye ngo twatureba nari narashize mu kibuti twagize ikibazo ngo ngere nje ko twabakira ikibuti. Nta kiri kibazo kiri mu rugo se? Oya. Nanjye gukuru nawe yapfuye cagiye cashize narabikubwiye. Ndabizi. None se kuvuga zina amafaranga rwakamaye ariko gusa nyine mfite hano amafaranga make naguha ugatega twazavuga nongeye kugaruka. Nzaguteregara. Ndagerageza nugerayo dore ko nakoherereza ndi kuri telefone kugura mu mukecuru. Ariko ibintu bibereye muri salo subibona uzigesha mbese rwangira arabira hasi wayimubwira uru rutwe urwo rutwe turugabane uri kumva uri kunyumva cyangwa se uwo munwa wawe nzibesha nkumva urabivuze bihibi tuzapfa ubusa maze byakuvanye mu cyaro uzamusubirayo uri kumva uri kunyumva sawa cyangwa se nubivuga nzahita mbwira sheri washatse gufata ku ngufu uri kumva bahita bajya no kugufunga nye uri kunyumva uzibesha urwana mu rufungure uri kunyumva sawa babarira ndikubona kintu ushaka kumbwira ariko ushaka kumbwira. Ibindi gerageza ubwire nta kintu ukumbira. Akaburane kaboneke ni nyina w'umuntu bose. Nasa urugendo rwiza. Ariko ni nyina w'umuntu. Sawa. Ngera ari kunshyira nyina w'umuntu kuko sinabamenya kabisa. Ndatinze nzabimenya. Vuba nyirashana atari yaza noneho sinaba nkikibimize yatuma ngiye imijumba gusa kandi nkunyweye kurya utu tuboga igifu cyari cyasaga aranyica nasanga ndi kubirya nirenza ni kurya busambo nk'aho atari umwana wanjye uba wabihashe. Nari mfite umunsi w'imijumba ntayo ndarya. Baryaga neza waba baryaga neza pe. Mvuye mukecuru kurya hari nabi ongera ufate iyo sahani uko wifashe fata iyo sahani uko wifashe kubera iki urya hari narya niwe nyir'urugo hano nyine niwe nyir'urugo hano siko ndi suri ntabwo birakunigara ko gushyiramo agasosi sibyo oya soni unywa niyo sosi burya ntari narya nta soni uba ufite aha ntabwo ari iwawe ni iwanjye uri kunyumva birya vuba nsange wabimaze ikintu kiri kuntera iseseme. Uzahora untera iseseme kugeza ryari? Nta soni. Uracyarira? Umugore ni inkunguzi n'umugore. Ntabwo namukira yanyubikaho ino safuriya mu mutwe. Umwana koko umwana wanjye yabonye kuko uyu ni umugore yashatse cyangwa ni ishami y'amazi nayo aragiye ubu rero bivuze ngo ngiye no kuvoma. Nabonye haba hari umurongo mwinshi ntaraza akansindayo. Agura neza atagira umenya ibimbayeho. Ndatsikaranyishe kanihengeka naho wa mugore umeze nk'isogo zirarura nansanga aha ngaha aramenura hano hasi ku isi haramena imbavu. Nisinzirire akora ibyo ashaka nashaka nyinshi. Mama. Arangije none. Kuryamya ngaho byakugendekeye bite se? Agatotsi kare kanya. Kutajya kujyamo mu nzu. Oh, sheri waje. Kutajya kujyamo mu nzu. Erega sheri namwe waje kujyamo mu nzu arabyanga ngashaka kuryama hanze. Kuryama hanze. Nahereye kare muhendahenda yanze kujya kuryama mu nzu. Mama uje kuryama mu nzu. Reka mbe ndi hano hanze. Waje ukajya kuryama mu nzu. Genda kuri kabuguki. Mama wamba bari ukajya kuryama mu nzu. Ubwo mureke n'uko bishaka. Nene zireba ntabwo nta nazo ndi kumuhendahenda ngo azajye kuryama mu nzu akabyanga. None nawe reba uraje yanze ko kuryama. Wasanga arwaye mureke. Abarangane bashaka. Umuntu urwaye ntabwo ajya kuryama mu nzu. Aryama hanze. Imitima nanyweye biri kunzungereza nawe. Ndajya mu nzu nari maze gukora imirimo. Ngani ibiryo uri kurya? Ko mbona ukangutse. Ngani ibiryo? Sinumva ikibazo ufite ubwo ndi kubona ibintu byakurenze. Wa muntu wese agahinda k'inkoko kamenya n'inyike yatoreyemo. Wamenya ari ibiki? Byagenze bite se? Ndabona ku kazi bamuhamagaye kamanze nitaba. Mbona peti. Allo. Nanjye nangize ni izindi muwe naho nuko umwana wanjye yaraje n'ubundi uzanyicira hano pe. Mbega umugore. Ukuntu byari biryoshye. Akazi karangije neza neza tu. Mbona ningenje. Vuba. Mu cyumba agarutse agasanga nyihenereje aha ngaha noneho yansindika mu ibase. Kubabona bagenda ko bafite ibintu baba bafite iki se ko bujuje Mana umutima mubi we baba bafite gusa nta kindi. Ewe abona ngo kirirukana umukozi ngo aba ari njyewe ukibera umukozi nkaho nta kibyariye umugabo. Ubundi sindi kuruhira iki ako kuzukuru se? Yego Imana niyo itanga urubyaro, ariko nibura yakanyubashye akanyubahira n'umwana wanjye yararushe. Ndanashonje. Wahorera ibijumba kuva ku wa mbere ukagera ku wundi wa mbere ari ibijumba bafite icyumba cyuzuye ibiryo. Ko Mana, kuko umwana wanjye Imana yazamukoreramo kuko akareba ubuzima mbayemo. Ko nabanjije kwiyemera kuba iwacu si ngo mbayeho neza, ubu ngubu navuga ngo iki nsubiye yewe byose ni isi yaba igiye kunyota. Imyaka yanjye ntikayibona. Cyakora Mana uzamuhe uyu mukazana wanjye, uzamuhe iherezo ryiza pe, uzamuhe kugira umutima mwiza Mana. Sinzajye kwibera ku nshuti yanjye, ariko si umuririmbyi ko yaririmbye ngo ni kwa mukecuru ukivugishwa mu bijya reba igihe bahera urugoro muraso. Mbabarira mwana wa, mbabarira ngiye kurara kunyita umwana wawe nzakwica. Ntabwo umwana wawe n'undi munsi uri reba ahantu hose ukorobye ukiri hano muri salo bahamba ni wowe woza ibyombo. Igo ngiye kugenda. Abonye imyenda nzanye ngiye gufura. Igo ngiye kuyimesa. Dore ni gira vuba. Tujya kwinihishwa, yego kwinihishwa hano. Uri kongera mare kabiri ngo wa mukecuru untega amatwi. Igo aya ni amashuka yanjye na sheri wanjye, urabona ibitenge byanjye n'amakuvurori. Igo kandi aya makuvurori yose ni mugoroba. Uri kunyumva? N'aya mashuka arasasa ni mugoroba. Igo ugire bwangu n'iyi myenda ya sheri wanjye yifuza vuba byihuse. Kandi saa sita mbona ibiryo ku meza. Igo ugire vuba iyi nzira cyangwa vuba ikintu cy'igikecuru kirashusha mu mutwe. Umukecuru we kubera iki? Ngiye kuzantera stress bitume nsazira n'imburagihe. Aranyishe. Narangije gupakira mfashe ibyanjye, ntabwo nitaye ngo ni ku mwana wanjye anzane hano ngo nje kurwarira aha ngaha, kumbe anzaniye umugore we ngo anyicurwe agashinyaguro. N'ubundi ndagiye kagende iwanjye ndahazi nubwo nta n'amafaranga mfite ku mwana mwana. Kagende ndagiye, ntabwo muri ruhurura, ntabwo ndagiye. Ndagiye iwanje. Aka gahinda nari mperuka umugabo wanjye akimara gupfa. Ndagiye. Ibindi mana koko shiri yamuhaye uruhushya rwo kujya gusura umubyeyi we aragenda aherayo, ariko nubwo cyanteshaga umutwe cyari gifite akamaro pe. N'ubundi kubyuka ndakora amasuku ibintu byose nicyo cyayi agombye kubikora. Nako ni cyiza kizamura wambaye kuko bihinda cyane n'ubundi sinzi. Hari ikifitiye akamaro nubwo nigira urudanje. Umeze ute se? Chéri waje? Karibu. Ayo. Umeze gute? Meze neza. Karibu ni. Mama ari hehe? Mbere yuko nicara mama ari ko nawe ndi kubona. Kandi yamaze igihe ananiwe kugira ngo kuruhukira hano ngaha. Ndakubaza ari wamutumye se? Niba ari wamutumye nta kibazo nk'umuntu. Niko ndi kubona bikubabaje. Ntabwo yari hanze se? Niba ari hanze muhamagara se hano ngaha. Nzi ko yari yamwihagiye kuba izuba hanze ntabwo umubonye yicaye hanze. Genda umubwire azi niba ari hanze njye ntabwo mbona. Kandi kubona ikintu uri kumubeshya. Mama ari hehe? Mama se ari kuri uyu muze. Nari ndi kubaza. Nabonye afashe igikapu. Naringiza mwaho. Twawe yagiye. Ariko buriya uratekerezaga ufite mu mutwe? Ufite mu mutwe? Urabona mama wo kugenda ugasigara wicaye aha ngaha. Araho mutumye. Nzi ko nabonye afashe igikapu. Igikapu ndaro kimuhaye. Mbare kabiri waje kumuzana. Uzongera kunjyana ngaruka kumwazanye. Mubure. Toka. Sohoka. Urubanza rurananiye byo kujya. Bapfa tukuru ubonye. Nawe uri gushaka umukecuru ndamukura hino yanyuze mu nzira. Yancanye pe numva ndishushe nukuri sinzi inzira yo kumushaka nsubire mu Kinyarwanda n'umugabo wanjye nkora iki, ariko ibyaba byiza njye gushaka kariya gakecuru kubera ko n'ubundi umukozi wanjye yagiye gusura abatindana n'ubundi naprofita akankorera imirimo nkaba nanjye ndohotse ndashaka. Wino. Mama uko umeze gutyo wabaye iki koko? Mama ko habaye gutyo habaye iki koko? Mama haguruka, haguruka. Nese mama wabaye iki? Mama nanjye koko ndi umugome. Mama wahaguruka koko. Mama wabaye iki? Mama ihangane we. Mama yakugwiza ibikiri rashano ryakugize. Mama haguruka uzumbwira. Mama wambabarira pasi koko bikore ku bwanjye. Reba ukuntu umeze nese ko iminywa zuba. Mama ku gasozi koko. Mama wambabarira pasi tukajya mu rugo. Mana koko. Mama wabaye iki? Mama yamugore w'umwicanyi w'umurozi w'umugore. Mama habaye iki? Mama wamugore mwana wanjye. Uwe mugore? Uwuhe? Mama wambwira ko. Jere mubwire mwana wanjye. Mama basi nyine mbwira. Nyine ubwo mubwire ukuntu byatangiye. Ndakumva. Umusaza wawe ko yaje akankura mu rugo nkagiye kumvuza. Nigo mama nageze rero inaha umugore wanyicishije inkoni. Ngwiki? Mana koko mama ntago nabyizeye. Ngo ngwiki mama uri kuvugisha ukuri? Ibyo bintu ntago ari wowe wabikoze uri kubesha tekereza neza. Ntabwo uzi ko wa mugabo yakiwanze cyangwa ikibazo cy'umugore kikaba cyankorera. Ko nawe wamuvugaga nabi. Turebe. Ese namureba uzagura bimwe. We uko byagenda kose. Aha nanjye usanga ariko umuhanda kumira kawe. Uraza kuza kwama. Muramukazi wawe yankubitaga amanywa nijoro, ariko ntega amatwi akambwira ngo koropa oza ibyombo nkarya ibijumba gusa mwana wanjye. Mama niwe wagukoze ibi bintu koko? Nuko byari bimeze, nkarya ibijumba gusa, nkakoropa nashoboye, nkajya mu masahani mu masafuriya, yicaye ari kwisiga ibintu nzara mu maso. Mama ibyo bintu kutari bugeze ubwo nshaka gusubira iwanjye pe, nshaka gusubira mu rugo. Mama urasubirayo winyiye akanaga ibyo bintu ari byo wabikoze. Ariko mama irashanu ntabwo nakwizera ko yagukoreye ibi bintu. Mama ihangane. Umusaza wawe n'ikigoryi baramureze baramurangije, umwana wanjye baramurangije, bamutekeye umutsima koko. Mama ihangana ariko uriya mugore turamwigisha isuku. Nuko byagenze ibyo nkubwiye byose nuko byagenze mwana. Ahangare akogeshe ibyombo. Imiti yanjye yayicugunyaga amanywa nijoro ngo ndusheho kuremba. Tekereza mwana. Mama mbwira. Kugira ngo mfate umukozi we bamukoreraga. What? Bamuruhusha umwana wanjye agiye gusura iwabo ahita amubwira ngo ntazagaruke ngo yabonye umukozi musimbura. Ngwiki mama ntabwo nabyizera. Mama ihangane. Turaza kubisubiramo. Mama haguruka. Mama mbabarira uhaguruke pe mbabarira. Mama ihangane. Ariko mwana wanjye. Mama ihangane birasubirwamo.